abategetsi babanje ari perezida kayibanda ari perezida habyarimana uko bagombaga gucyura impunzi no guca amacakubiri y'amoko n'uturere ibyo rero iyo utabirebyeho ugahora wumva ko abo bantu bari aho ngaho bazaguma iyo bagiye bagutera ugatangira kwitabaza amoko ugacamo iyo abaturage bice hakabaho amahano nk'ayabaye ibyo ni byo byananiye perezida habyarimana mu gufata ingamba zifatika mbere y'uko n'ibyo bibazo byose by'intambara biza habyarimana yatekereje ku ngamba zitandukanye hari icyo cyo kuvuga ati tuganire ariko tuganire mu buryo izo mpunzi zaguma aho ziri cyane cyane abo abubindongozi ko nta myanya babona hari n'ikintu cyo kuvuga ngo ntabwo ngo abantu baturutse baza ngo bayobore igisirikare cyo mu rwanda ngo abanyarwanda bazabibonemo ngo abahutu bazabibonemo bibonemo icyo nacyo cyari gihari igisirikare cyari cyaracitsemo ibice hakabamo ibice by'abanyenduga n'abakiga noneho ababakiga kubera mbese n'ukuntu icyo gisirikare cyagiye cyubakwa n'ukuntu cyagiye kizamuka ugasanga aribo bafite ubuyobozi bw'igisirikari aribo bayobora ibigo bikomeye aribo bafite ijambo rikomeye ku buryo ndumva hari n'ubuhamya twigeze kumva mu biganiro byacu bya mbere ku buryo wasangaga n'umuntu w'umukaporari cyangwa umusereja w'umukiga yarasuzuguraga n'umumajuru ukomoka mu gace bitaga ndugangari haba ari za gitarama za gikongoro za butari za hehe akaba yanamusuzugura rwose radiyo ishakwe ijwi ry'ishyaka ishakwe rwanda firidomu muvumenti bakunzi ba radiyo ishakwe turabasuhuje uyu munsi muri kumwe na bwana Jonathan musonera na sigisiberi musangafura mu kiganiro twise sitarategi ya generare majori yuveni habyarimana mu ntambara yo kwakira igihumbi magana cyenda mirongo cyenda nagira ngo mbere yoko dutangira duha ijambo bwana jonathan musonera abasuhuzi uh, urakoze umuvandimwe siisiber uh, mbanje kugusuhuza urahurakomeyeho iwanyu komerakomera komera, komera. zee ko namwe mumeze neza ya turashima imana na nta kibazo dufite akazuba hanzehameze neza rero hmm. uh, nsuhuza abakunzi bacu tumaze igihe rwose tudaheruka kuganira nabo tubasaba imbabazi kandi tubereka ko tudatinda ngo duhere ko hari byinshi biba bikorwa mu gihe radiyo iba idakora ariko hari indi mirimo myinshi duhagurukira gukora mu bice bitandukanye bigatuma radiyo idashobora gukora uko byakagombye kuba bikwiriye ibyo rero bwose bakunzi bacu mutubabarire ariko ubu tugiye gutangira kubaha ibiganiro bitandukanye uh, bijyanye n'imibereho ya politike y'iwacu n'imibereho uh, y'abanyarwanda muri rusange uh, kandi tubizeza ko tuzaguma gufatanya muze rero dufatanye muri iki kiganiro muduhe n'ibitekerezo mu mahoro n'imigisha biva ku mana urakoze cyane inyito y'iki kiganiro rero ndibaza ko abanyarwanda benshi badukurikira iratuma bahindukira mbese mutwe bariho bakora bbe bahagaze bavuge bati reka eh, dukurikira hey, hey, ibi bintu twumva ibyo ari byo abandi bibaza batese bateye baturuka hehe ibi bintu bije bite kimwe n'uko kenshi iyo tuvuze ibintu bijyanye n'amateka y'u rwanda yavuba tukavugamo uh, ingoma yahabyarimana abambari be cyangwa se abakimwibonamo kugeza ubu ngubu baravuga bati baje gucamo ibice abahutu cyangwa se abanyarwanda twavuga ingoma efferi inkotanyi twavuga general kagame bati eh, bariho bararwanya ibyagezweho bariho baravuguruza amateka ya jenoside ni cyangwa se eh, n'abanzi na b'u rwanda abo bombi rero uko babyitwaramo kose ntibyatuza gusesengura ibyo tuzi cyane cyane ko tubikorera abato kuri twebwe ibyo twabonye uko tungana tukabivuga bityo abato kuri twe bakazashakisha n'andi makuru yongera aya ngaya ariko bahereye ku yatanzwe n'abantu bari bahari babibonye intambara yo kwakira ibihumbi magana cyenda mirongo cyenda yatangiye ku itariki ya mbere yo kwakira mirongo cyenda mirongo cyenda ubwo igihumbi magana cyenda mirongo cyenda ubwo inkotanyi ubwo inkotanyi fpr inkotanyi yatangazaga ku mugaragaro ko itangije urugamba rwo kubohora u rwanda ni ko yabyitaga icyo gihe itangiza intambara abasirikare bayo binjirira ka gitumba mu rukerera noneho intambara mu gihugu iratangiye iyo ntambaro yiswe yukwakira kwakira igihumbi magana cyenda mirongo cyenda kuko yatangiye icyo gihe birumvikana iyi intambara ije igihugu icyo ari cyo cyose umukuru w'igihugu cyangwa se umuyobozi w'ingabo cyane cyane ko habyarimana jenali habyarimana yari iyo mirimo yombi niba yishinzwe ari perezida w'igihugu akanaba n'umugaba mukuru w'ingabo birumvikana ko iyi ntambara ije cyangwa na mbere yuko intambara iba umuntu aba yicaranye sitarateri avuga ati intambara iramutse ibaye nakora iki nabigenza gute intambara rero itangiye byagenze bite byagenze bite ni iyihe sitarategi dukurikije ibintu uko tubibona ijambo sitarategi twahisemo kurikoresha muri ubu buryo kubera ko mu ndimi nyinshi bakunda kugenda barikoresha gutyo yenda rikagira uburyo rigenda rihindagurika bitewe n'ururimi ariko mu kinyarwanda nta jambo nyirizina dufite risobanura sitarategi neza neza ni ukuvuga mbese ni izihe ngamba ni izihe ngamba yashyize hamwe kugira ngo rwanine intambara noneho izo ngamba tukaba twazireba birumvikana ntabwo turi buri ingamba zose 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 muri iki kiganiro kigufi dukora uyu munsi cyo gutangiza iki kiganiro tuzagenda tubisesengura mu bindi biganiro nka bibiri cyangwa se na bitatu bizaterwa n'abantu tuzahamagarira kwitabira bino biganiro abazemera gutanga umusanzu w'ibitekerezo bakurikije ibyo babonye ibyo bahagazeho bityo uh, tukaba twakora ikiganiro cyiza kirekire uh, kandi gitanga kuko ishusho ngari y'ibintu uko byari bimeze y'izo ngamba za jenerari majuru habyarimana mu ntambara y'ukwakira igihubmi yu magana mirongo muri izo ngamba areyo intambara ibaye hari ingamba zijyanye n'ububanyi n'amahanga ibyo bita diplomasi iryo jambo naryo mu kinyarwanda isa naho risigaye rikoreshwa hari ingamba noneho zijyanye n'igisirikare n'igisirikare abasirikare n'ibikoresho byabo hari ingamba zo gushaka noneho uburyo bwo kugura ibikoresho by'intambara ni ukuvuga mbese amafaranga hakaba n'izindi ngamba zijyanye noneho no guhagurutsa abaturage b'igihugu kugira ngo bagire uruhare muri iyo ntambara na Jonathan musonera mukaye ndamuha ijambo agire Uh, zo, zo, sariko, jiricho, muri izo ngamba rero ntitwasesengura zose zose ariko turagira icyo tuvuga kuri zimwe muri zo muri iki kiganiro cy'uyu munsi ibindi tuza mu biganiro bitaha nagira ngo mbere y'uko rwose twinjira mu kiganiro mbanze nongeremo ijambo jonathan musonera agire uh, icyo avuga kuri izi ngamba noneho tubone kwinjira mu kiganiro musonera urakoze muvandimwe sigisi beri usanga mfura reka ngo aka kanya wafashe ko kugira ngo udutegurire iki kiganiro tubashe kuganira mu by'ukuri ku mateka yacu abantu benshi batinya kubera amahano aba yaragiye aba muri ayo mateka kandi ubutegetsi bwagiye butegeka u rwanda bukaba ari bwo bugira uruhare muri ayo mahano ndetse rukifashisha n'abaturage bitirira ubwoko bw'uba ari ku butegetsi gukora amahano mu gihugu ibyo ni amateka yacu kandi ni ibintu tugomba kwemera abavuga gusa ngo dukwiye kubyihorera ntabwo tubaye ababyihorera ntabwo twakwihorera ibya habyarimana gusubwa twakwihorera n'ibyakayibanda tukwihorera n'iby'abami ayo mateka agasibangana amateka akajya atangirira ku mu perezida uri ku butegetsi nk'uko babikora ko n'ubundi ugiyeho wese ahindura amateka amateka akayitirira nk'aho ariho atangiriyeho kuba abiyumvamo nyine habyarimana cyangwa abiyumvamo kagame rwose birangane kuko nibumva tuvuga ibyo batishimira bya babaye kuri ubwo butegetsi cyangwa buriho byaba byiza ko bazasaba ijambo kuri radio ishakwe noneho bagatanga ibitekerezo nabo uko babyumva sigisi beri rero ngushimire cyane iyi ngingo wazanye ni ingingo ikomeye cyane kandi ni ingingo itoroshye mu buryo bwo gusobanura ubundi igihugu ntabwo gikwiye kugira sitarategiye z'intambara cyangwa se ingamba zo kwitegura uwagitera ari uko cyatewe igihugu ubundi kigomba kugira ingamba mbere y'uko giterwa kikaba cyiteguye umwanzuro ari we wese wagitera ibi rero byo kuvuga ngo numvise abenshi abantu bari mu butegetsi bwa byarimana bavuga ngo batewe batunguwe ngo ntabwo bari biteguye ariko ibyo byose ni ikinyoma ikindi ntabwo kwitegura ari intwaro imbunda amasasu amabombe n'ibindi hari byinshi cyane bijyanye no gutegura igihugu icya mbere ugomba gutegura abaturage bawe utegeka ukaba ukabubakamo urukundo n'ubumwe budashingiye ku moko budashingiye ku turere budashingiye ku rwango urwo ari rwo rwose ahubwo rushingiye ku kwibonamo igihugu kwibonamo indangagaciro z'igihugu kuruta kwibonamo perezida cyangwa kwibonamo undi mutegetsi uwo ari we wese ibyo rero ingoma ya generale Majoro juvenali habyarimana icyo yaragitsinzwe nk'uko na kayibanda yari yaragitsinzwe nk'uko n'abami bari baragitsinzwe nk'uko na kagame uyu munsi yagitsinzwe ariyo mpamvu aya mateka tuje kugira ngo twongere dusubiremo kandi twereke abanyarwanda ko ibi bintu bikwiye guhagarara kuko nyuma y'ingoma ya kagame akwiye kuzabaho ubutegetsi bugendera ku mategeko bwubahiriza amategeko kandi bwubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu bushingiye no ku baturage babo muri make rero ibintu bijyanye n'iby'intambara bigira sitarategi irimo ibice byinshi bitandukanye kuko ugomba na bwo iyo watewe na mbere y'uko uterwa ugomba kubanza kuba ufitanye umubano mwiza n'abaturanyi icyo ni icya mbere icya kabiri ugomba kuba ufite uburyo abaturage bawe bafite imibereho myiza n'imyumvire myiza ku buryo n'icyabatera bose bahagurukira rimwe kurwanya igiteye igihugu ukirinda amacakubiri icya gatatu wakwirinda ikigutera iyo ntambara mbere yuko izaza kuko aba abaduhereye kuy'u rwanda hari ibice byinshi byagaragarije abategetsi babanje ari perezida kayibanda ari perezida habyarimana uko bagombaga gucyura impunzi no guca amacakubiri y'amoko n'uturere ibyo rero iyo utabirebyeho ugahora wumva ko abo bantu bari aho ngaho ba bazaguma iyo bagiye bagutera ugatangira kwitabaza amoko ugacamo ibyo abaturage bice hakabaho amahano nk'ayabaye ibyo ni byo byananiye perezida habyarimana mu gufata ingamba zifatika mbere y'uko n'ibyo bibazo byose by'intambara biza igihugu rero kiba gikwiye kwirinda ikintu cyose cyatera intambara mbere y'uko iza kandi noneho kikitegura biramutse hari igihugu runaka kigiteye cyangwa se ikindi kibazo giheje umutekano muke mu gihugu bikaba byariteguwe mbere byarateguje abaturage byarateguje inzego zose z'ubutegetsi kugira ngo icyaba ari ikibazo cyose gishaka guhungabanya umutekano w'igihugu kikaba cyumvikanwaho n'igihugu cyose muri make naba ngarukira aho nawe ugasubirana ijambo kugira ngo tugume kungurana ibitekerezo urakoze cyane musonera kuri ubwo busesenguzi koko nk'uko nyine nabi itangiye imvuga intambara intambara ntabwo ingamba zayo abantu baziteganya ari uko yabaye hari izo bakora intambara yabaye bitewe n'ubukana izanye cyangwa se n'ibintu bishobora ku bishobora kuko intambara itangiye igira ibindi byara bya bindi byara bituma za ngamba wari ufite ugira uburyo nawe wongera kuzisubiramo ukazihuza n'ibihe hari abavuga bati icyo gihe jenali habyarimana cyangwa se u rwanda rwatewe rutunguka byo twabikozeho ibiganiro kuri radiyo ishakwe ndetse twumva n'amajwi y'abantu bari abasirikare kiriya gihe barimo majoru sa n'abandi dutanga ibimenyetso bigaragara bigaragara kandi ndetse byananditsweho n'abahanga barimo na Dr James gasana wabaye na minisitiri w'ingabo muri kiriya gihe cya habyarimana ibimenyetso byinshi bigaragaza yuko intambara itateye itunguye ikindi noneho iperereza rya habyarimana ryari rifite amakuru menshi yagaragazaga yuko uh, impunzi z'abatutsi zari mu gihugu cya uganda abana nyine bazikomokaho uh, bagiye mu gisirikari ndetse bakaba bari bafite n'imyanya ikomeye cyane imyanya iri hejuru mu gisirikare cya uganda ndetse habyarimana ubwe yagiye kwambika amapeti ipeti rya jenerali ajya kuryambika gisa Rwigema gisabwigema birumvikana ko yabibonaga yari abizi ndetse no mu ntambara kimwe n'uko yashyigikiye Museveni mu ntambara mu seveni uko yazaga mu rwanda benshi mu bantu babaga bari kumwe na we babaga ari abanyarwanda bahungiye muri uganda bo mu bwoko bw'abatutsi birumvikana ko habyarimana yari azi ko abo basore mu gisirikare cya uganda imyanya ikomeye cyane bafite ububoye ku gisirikare cyanyekobamaze no kurwana intambaro muriugandamaze no kuyitsinda icyo kintu yari akize ndetse cyane kugiti cyanyeabonye nyuma ndavuga icyogihnimunyamakuru hariayo nabonye, nyum. Andabuga, uh, harayo nabonye. nyuma mu biro nyabonye yuma mubioby'ereezakuo yaragihari iandiko uh, zharii mdosishoboyekubn uh, amaristi yaba iyo abanyarwanda bari mu gisirikare cya uganda hafi cyane cyane abize abize mu ishuri ry'abo abari bafite amapeti ayo marisiti yari ahari yari ahari ayo marisiti bari bayafite ku buryo ndetse bari baragerageje no kugenda bashakisha bene wabo bashobora kuba bari mu rwanda ibyo ngibyo byari bihari bikaba rero bigaragara yuko bari bazi ko hari abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bari mu gisirikare cya uganda kandi bafitemo imyanya ikomeye kandi banarangije urugamba muri uganda bamaze gufata igihugu muri uganda mu by'ukuri bakaba bari baranakurikiye bazi ko bamwe muri bo banarwanye eh, muri za mozambike n'ahandi eh, aho bagiye mbese gutera inkunga imitwe yarwanaga iharanira eh, kubhoza ibihugu cyangwa se gukuraho ubutegetsi bwari mu bihugu barwanyemo icyo kintu bari bakize ikindi kigaragaza ko bari babizi nacyo nabonye nanasobanukiwe kera rwose muri mu gihe magana cyenda mirongo inani n'umunani icyo gihe gato inama ya kongere inama ya komite ya komite nyobozi ya emerenite yarateranye iganira ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi zari hanze icyo gihe haza gufatwa imyanzuro yavugaga yuko ngo igihugu ari gitoya kw'impunzi zigomba kuba uh, mu bihugu zirimo ahubwo zi eh, ko politiki ya leta ari ukozegera ibyo bihugu bakaganira ku buryo hashakishwe inzira zatuma za mpunzi zahungiye muri ibyo bihugu zibibamo ubuziraherezo mbese zigahabwa igihugu zigahabwa imibereho muri ibyo bihugu aho kurarikira gusubira mu rwanda kuko icyo gihe iyo nama yemezaga ko rwanda ari igihugu gito cyane ikindi nabonye n'uko muri iyo nama ya komite nyobozi uh, kubera ko mu by'ukuri ntabwo ikibazo cyaje ngo kikubiteaho ku meza hari impamvu zatumye icyo kibazo cyiza izo mpamvu ni izihe rero hari amakuru yagaragazaga ko cyane cyane igihugu cya uganda kiti hano hari impunzi zanyu kandi izo mpunzi zanyu n'abantu abantu bamaze bafite n'uruhare rukomeye cyane mu byo turiho twubaka ha ngaha ariko batekereza kuzagaruka mu gihugu cyabo ni byiza ko haba ingamba zituma abo bantu bagira uruhare mu gihugu cyabo hakaba inzira zatuma bataha aho kugira ngo bazatahe mu mahande igihugu cy'ubwongereza nacy'ubwacyo cyarabisabye kivuga kiti hari impunzi eh, z'abanyarwanda ziri hanze hakwiye politiki ifatika ituma izo mpunzi zishobora gutaha niba hari n'abandi babisabye byose se nabibonye ariko icyo nabonye n'uko icyo gihe hari icyo kintu cy'uko ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda zari hanze cyari gikwiye kwitabwaho noneho hakaboneka igisubizo gituma hatazaba intambara icyo gihe bamwe kuko no muri kongere ya emerende yabaye mu gihumbi magana cyenda mirongo inani n'umunani icyo kibazo cyavuzweho icyo gihe abantu barabwe babatese ndabivuga cyane cyane ko nakoze nakoze muri perezidansi ya emerende igihe gitoya Uh, icyo gihe rero mu gutegura iyo kongere hari amakuru y'abagacicikana mu bantu bagira ibyo baganiraho bavuga ko se ubundi izo mpunzi z'abatutsi zingana iki ziteye ikihe kibazo eh, zakora iki hano n'inde zahungabanye uh, ibyo bintu byaravugwaga bakavuga bati abatutsi n'abanyamuke niyo baza bene wabo uh, kandi icyo kintu barakiza abandi bakavuga bati ariko abariya bari mu gisirikare cya uganda ni abantu bameze nk'abiyahuzi barwanya intambara ikomeye cyane hariya niyo abatutsi bapfa bagashira ntacyo biabibatwaye ntacyo bibabwiye hari abavugag batyo abandi bati ntabwo batinyuka babonye uko byagiye bigenda uko ingenza izaterag ariko bikaba byumvikanisha ko icyo kibazo cyari kiriho gifite uburyo kiganirwaho ndibazareoko ubungbwobari bashinzwe amaperereza n'ibindi birwa bataratara amakuru yose ajyanye n'ibyo ngibyo kandi noneho no mu binyamakuru bya uganda hari byagenda bisohokamo byerekana ko izo mpunzi z'abanyarwanda Uh, zimaze gukomera cyane muri uganda ku buryo hari hakwiye kugira icyatekerezwa mu bijyanye nejo hazaza haza cyane cyane o abantu niba bagiye bakagera ku mapeti ya general nka rwigiye ai general major mu rwanda twa dufite general major umwe yari imana abandi bari bafite amapeti ya birumvikana rero ko bari bafite intera zikomeye cyane muri cyo gisirikare kandi bayoboraga n'ibigo byinshi cyane by'igisirikare cyo muri uganda nta kuntu habyarimana icyo kintu yari kuba atakizi nta kuntu yari kuba adafite ingamba zo kuzahangana nacyo igihe cyabaye icyo rero nasobanukiwe n'uko uh, muri izo ngamba habaye ikintu cyo kugerageza kuganira kuganira na general major gisa fredi rwigema uh, no kuganira na museveni kuri icyo kibazo kugira ngo hatazaba intambara hashakisha uburyo icyo kibazo cyazarangira ariko birumvikana ko mu rwanda hari icya cyuko igihugu ari gito ko abo bantu bahungiye hanze kwizo mpunzi z'abatutsi ziri hanze zashakisha ubuzimaho ziri nuko ukuba rero no kuvuga ngo hari uburyo bwo kuganira ntabwo hari ukuganira ku uh, guha umwanya uh, babandi uh, zandatwa zari muri izo mpunzi eh, zaba zateye intambwe zikomeye haba nri mu gisirikari haba arino mu butegetsi bwa gisivili n'ahandi kuko no muri leta y'uganda zari zirimo mu myanya itandukanye ntabwo hari ibiganiro bibona ko abo bantu bateye izo ntambwe abo bantu b'indongozi ko bagira uruhare mu gihugu ibiganiro bihari byari byo kuvuga ngo mushakisha ubuzima ho muri hano nta mwanya hari naho aba abaturage bashaka kuzaza bazaze ariko nabwo ugasanga uburyo byakorwaga byarakorwaga mu buryo mu by'ukuri butatangaga igisubizo kirambye cyari kwizerwa hari ikiraro cy'uko mu rwanda icyari gihari ni uko bari bazi ko izo mpunzi zihari bazi ko igisirikari cyazo mbese ko hari izifite uruhare mu gisirikare cya uganda kandi ko zinafite ubunararibonye mu ntambara n'ibindi kandi ko n'ubushake bwo kurwana ko buhari icyo kintu bari bakizi bityo rero habyarimana yatekereje ku ngamba zitandukanye hari icyo cyo kuvuga ati tuganire ariko tuganire mu buryo izo mpunzi zizaguma aho ziri cyane cyane abubindongozi ko nta myanya babona hari n'ikintu cyo kuvuga ngo ntabwo ngo abantu abatutsi baza ngo bayobore igisirikare cyo mu rwanda ngo abanyarwanda bazabibonemo ngo abahutu bazabibonemo icyo nacyo cyari gihari cyuko nyine eh, hatiyumvishwaga gukuntu igisirikare cy'abahutu nyine cyayoborwa cyangwa se mu buyobozi bwacyo hazamo abatutsi benshi noneho icyo gisirikare kigakomeza kuba igisirikare cy'igihugu harimo n'iyo myumvire icyo gihenkuko tuzabibona mubiganiro bizaza mbere eh, hanyuma ario hakaba n'ikintu cyo kushakisha amaboko hirya no hino icyo icyagaragaye habyarimana n'ubundi yarasanga mu bucuti bwiza na na Mobutu na perezida mubutu useseseko w'igihugu cyitwa zayiri icyo gihe ashakisha n'ubucuti yaranasanganywe hamwe n'abafaransa na perezida mitera n'ababirigi kandi ibyo bihugu bitatu uko mbivuze intambara itangiye koko byagize uruhare byagize uruhare mu ntambara bimwe byohereje n'ingabo ibindi bitanga n'ubufasha mu nzego zinyuranye icyo gihe ikigaragara n'uko uh, nta ngufu nyinshi cyane zashyizwe mu e, mubano mwiza n'igihugu cya tanzaniya muri urwo rwego hanyuma hakaba noneho n'igihugu cy'uburundi kandi mu rwanda wari bafite amakuru yuko hari abana b'abatutsi bavaga mu burundi e, bakajya mu gisirikare nyine cya fri nkotanyi bityo ugasanga niingufu zagombaga gushyirwaho ngaho nta zari zihari ariko icyagaragaye n'uko mu rwanda uh, diplomasi cyangwa se n'amahanga bw'icyo gihe nta ngufu zari zirimo cyane cyane nabantu bakoreshaga igifaransa bari barize mu buryo bw'igifaransa nta n'icyongereza bavuga none ugasanga amakuru uh, yose banatangaga nubwo yatangaga nyuma byaje kugaragara ko ubushobozi bari bafite butari bwinshi ndavuga ubushobozi bwaba byaba n'imitekerereze no kuba bafite imitekerereze yagutse nta bushobozi buhagije bwari buhari bwo kuba bari gukora diporomasi ifite imbaraga ishobora kugira icyo yahindura muri kiriya gihe byaragaraga rero ko inkotanyi zitera ku rwego rwa diporomasi ku rwego rw'itangazamakuru zari zifite intambwe imbere ndende cyane zavugaga mu cyongereza kandi ugasanga ari abantu b'abasore bazi no gusobanura ibintu cyane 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 ko nimpamvu banasobanuraga bati twebwe twabaye impunzi imyaka mirongo itatu ntabwo dushaka kuzahira mu buhunzi buziraherezo kandi bakanerekana yuko politiki ya leta y'u rwanda ari ukuvuga ngo ni mugomi yo muri nta mumwanya uri mu gihugu bari bafite rro basobanuraga kandi byafatikaga bakongeraho n'ibindi bya demokarasi n'ibindi byose eh, n'ubutegetsi bw'igitugu n'ibindi bibazo bitandukanye byari mu rwanda barabivugaga ariko ugasanga bafite intambwe imbere cyane cyane ko nka diplomasi yo mu rwanda turebye nmuministiri ambasad... wu rwanda wari nkmu bubiryi icyo gihe eh, ni umuntu umusaza ngarukiye intware no kwisobanura mu bintu bitandukanye ntabwo yarabishoboye nta nubwo twigeze tumubona ku mateleviziyo cyangwa no mu binyamakuru bitandukanye arwana iyo ntambara ngo bigaragaze rwose ko hari ikintu cyo guhangana n'iyo ntambara yatangiye ngo bigaragare ko muri diporomasi hari agategeko arimo ndetse no kugira ngo binavugururwe hajyemo imbaraga nyinshi ako kanya ntabwo byahise bikorwa ku buryo rero iyo ntambwe muri diporomasi yarabuze ikindi navuga ni kiriya kintu kijyanye noneho n'igisirikare igisirikare cyari cyaracitsemo ibice hakabamo ibice by'abanyenduga n'abakiga noneho aba bakiga kubera kubera mbese n'ukuntu icyo gisirikare cyagiye cyubakwa n'ukuntu cyagiye kizamuka ugasanga aribo bafite ubuyobozi bw'igisirikare aribo bayobora ibigo bikomeye aribo bafite ijambo rikomeye ku buryo ndumva hari n'ubuhamya twigeze kumva mu biganiro byacu bya mbere ku buryo wasangaga n'umuntu w'umukaporari cyangwa umusereja w'umukiga yarasuzuguraga n'umumajuru ukomoka mu gace bitaga nduganga ngari haba ari za gitarama za gikongoro za butare za hehe akaba yanamusuzugura rwose twumvise ubuhamya bwa majoru saba kunze avuga ukuntu umuntu w'umukaporare wari wagombaga kugera wari utwaye ibintu bari bajyanye ku rugamba yagiye agaparika ikamyo akavuga ngo agiye kubanza kureba umugore we baparika aho ngaho barategereza baramutegereza ko kubera iki ni umuntu wigeze gutwara jenali habyarimana ariko bikaba byerekana ko kubera inkomoko ye yari afite imbaraga ziruta izaba ofisiye bakomoka ahandi kandi n'ako gasuzugura aka kagaragaza icyo gisirikare rero cyagiye mu rugamba ari uko kimeze cyagiye ku rugamba ari uko kimeze twazabigarukaho aho tukabisesengura noneho tukabihuza n'ibindi bibazo bitandukanye byagiye bigaragara muri ibyo ngibyo ikindi navuga ndabivuga mu ncamake kubera ko twavuze ko ibi biganiro tuzabigarukaho mu buryo busisembuye ikindi navuga mu ncamake ni ikibazo none cyo gushakisha nyine hari icyo cyo kubaka icyo gisirikare icyari kirimo iryo vangura ivanguratureri n'ivanguramoko hakaba nyine kongera ingabo no kugira ngo no kubaka mbese ubuyobozi no kugira ngo no kuvugurura kugira ngo hajyeho ubuyobozi bushobora guhangana n'intambara kuko hari igisirikare gisanzwe kiri mu gihugu ari igisirikare kimeze nk'igikora ibintu bya ibintu mbese bisanzwe noneho aricyo gisirikare cyari kigiye mu ntambara ese habyarimana niho yari yagaragaje icyo gihe cyo kugira ngo cya gisirikare cyinjiye mu ntambara kigaragaze ikigaragaza ngufu nshya zo guhangana n'iyo ntambara aho yenda twazahasisengura kurushaho ubutaha cyangwa se n'ubu tukaba twagira icyo tuza kubivugaho igihe ntiki bitwemerera ikindi noneho haramiko intambara ikenera amasasu hari ugushaka mbese za ngabo ariko ingabo zikenera ibirwandisho zikenera ibikoresho hari ugushaka amasasu hari ugushaka ibintu bitandukanye hari ugushaka amafaranga kandi igihugu cy'u rwanda uko cyari giteye ayo mikoro cyari kiyifitemo bwacyo yagombaga guturuka ahandi uh, aho naho twahasesengura tukareba ni zihe sitrateji zarizharizo zi kugirango uh, habyaramana abona mikoro yo kugira yantambara ntambara uh, ashobore guhangana nayo hari noneho kibazo ibyo bita ni cyangwa propaganda ijyanye n'intambara cyangwa se abaturage no guhagurutsa abaturage Uh, ikigaragara n'uko politiki yahabyaraimana muri ibyo ngibyo uh, ikigaragara n'uko uh, mu gukangura abaturage bubakiye ku kintu uh, civangura cyo kuvuga bati dutewe n'abatutsi abahutu nimuhaguruke bagiye kudusubiza uh, nk'uko byari bimeze imbere ya revolusiyo y'itanu n'icyenda ku ngoma ya cyami bagiye kudusubiza mu buhaki noneho icyo kintu uh, cyari cyoroshye si cyane kukigisha kuko kuri icyo gihe cya habyarimana babonaga ko guhagurutsa iyo kintu bizatuma abahutu bari bamaze iyo myaka habyarimana yari amaze ategeka baracitsemo ibice kubera ukuntu kudeta yacyindaguye abari mu buyobozi bakomokaga mu turere tw'amajyepfo bakicwa nabi cyane hakaba n'ikintu cy'uko bari nahejwe mu mirimo itandukanye ya leta hari turere nyine ryagiye rifata indi ntera byari byaratumye mu bahutu harajemo ibice byinshi cyane noneho uh, cyakindi cyo kubahuriza hamwe ngo bahurire ku mwanzi w'umututsi habyaramana icyo gihe eh, nabacura be babonaga aricyo kintu gishobora gutuma hagaruka imbaraga abahutu bakagira bakarenga ibibazo bari basanganywe hagati yabo noneho bagahurira kuri icyo ariko ibyo ntibyari bihagije tibyari bihagije kubera ko baravuga bati uko biri kose ntihazabura abahutu bagenda babwira abandi bati nimusigeho nimusigeho cyane cyane dore ko banavuga ko abahutu bo mu ndugu bagiye bashingirana n'abatutsi babanye n'abatutsi banavuga kenshi ko no kubatandukanya bitoroshye ikintu rero cyakozwe ni ukubahingamo ubudahe noneho abantu benshi mwakurikiye uko byagenze hafashwe ibyitso intambara igitangira hafashwe ibyitso habaye ikinamico uh, mu mujyi wa kigali ubwo babanywe inkotanyi zageze mu muji ku itarkye z'ukwa karindwi itarike enye z'ukwa uh, cumi noneho bararabarasa mu mujyi wa kigali bukeye hakurikiraho ikintu cyo gutoratora abantu tora bavuga ngo ni ibyitso byatumye inkotanyi zigera mu mujyi wa kigali muri ibyo byitso rero hafashwe abantu bari baragiye bagaragara ko baturuka ba, mu uturere tw'amajyepfo y'u rwanda baba ari abacuruzi abacuruzi bari barateye nk'intambwe bagaragara cyangwa se abanyamadini cyangwa n'abantu bari mu mirimo ya leta bagenda batoratora abantu bakekaga yuko bashobora kuzaburizamo wa mugambi wo kugira ngo bahuze abahutu babahuza bahuriza kuri cya kintu cyo kugira ngo bavuga bati twatewe n'abatutsi abahutu mwese nimuhaguruke duhangane nabo bo abatabizi abantu batabikurikiye ntabwo bazi ko abantu bafunzwe mu byitso benshi e, yenda tuzabigarukaho butaha dutanga n'imibare nka mirongo itandatu ku ijana bari abantu mu bwoko bw'abahutu bakomoka mu majyepfo y'u rwanda e, ibyo nabyo byari muri ya sitrateji yo kugira ngo e, mu gukangura abanyarwanda e, mu gukangurira abahutu gukangurira abanyarwanda guhangana n'intambara gu ya fpl nkotanyi hari icyo kintu cy'uko haba kwegeranya abahutu aba abo bakeka ko bashobora kuzaba ba kidobya babakuye mu nzira babashyizeho uwo musaraba yuko nyine ari ibyitso by'inkotanyi ngo nibyo byatumye kigali yari ifashwe ku itariki enye z'ukwa cumi ubwo nyine bararaga barasa mu mujyi wose kugeza n'ubu niyo unaganiriye na bamwe mu bantu bose nyine bari ku gice cya habyarimana ukabaza uti zo kwa cumi koko inkotanyi zatewe mu mujyi wa kigali kugeza n'ubu baricerekera bakavuga bati uubwohabyara e, imana yabitangaje kurya niko byari bimeze nyamara ari abantu bari mu nzego zikomeye za gisirikare ntibatinyuke kwerura ngo bavuge bati byari rigamije kugira ngo hafatwe abantu bashoboraga kuzaba ba kidobya mu mugambi wo guhagurutsa abanyarwanda kurwanya ntambara muri ba buryo ndibaza ko natindagiye ijambo Jonathan musonira nagira ngo ngo ijambo nawe ukomeze hanyuma yenda se nko mu minota nka makumyabiri ikiganiro twageza kugipfundika tukazagikomeza ubutaha dutanga n'imibare mbese dutanga n'amazina ya bamwe muri abo bantu bari bafashwe mu tugenda dusobanura na bimwe muri zirangingo navuze nazazindi bavuze nawe ijambo ni iryawe urakoze nanone muvandimwe sigisiberi uvuze ibintu bitari bike kandi bikomeye mu by'ukuri bigaragaza ko habyarimana yatsinzwe na mbere y'uko aterwa gutsindwa mvuga ni ugutsindwa mu gushyira abaturage yari ahagarariye nk'umutegetsi wabo kubacamo ibice yifashishije inzego z'umutekano yifashishije na bamwe mu bo yakoreshaga mu gisirikare icyo cyo gutsindwa gushyira abanyarwanda hamwe ahubwo mbere hari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi noneho yongeraho icyaba kiga n'abanyenduga afata n'abahutu b'abanyenduga abashyira ku batutsi aho wanasobanuye werekana ko ngo bari barashyingiranywe nta tandukaniro ryari rihari icyo kibazo rero ni ikibazo cya mbere cyagaragazaga ko n'iyo ntambara idashobora kuyitsinda icya kabiri ni uko yananiwe gucyura impunzi ikibazo gikomeye cyane cyane nicyo kudacyura impunzi nicyo gihora kizana ibibazo byose kikaba ariho gishingiye kudacyura impunzi kubakira ku macagagu kubiherashingiye ku bwoko n'uturere ibyo ni ibibazo biba bikomeye bituma abantu bashoka mu ntambara yo kurwana n'abavandimwe babo iki ha gatatu ni ugutsindwa ko kutamenya ibyo amateka ya y'abanyarwanda kuva mu gihe cy'abami kugeza muri revurisiyo ese ayo mateka yari ateye ate ibibi byarimo ni ibihe ngo tubihindure ibyiza byarimo ni ibihe ngo tubyubakireho kuko habyarimana ajya guhirika kayibanda yavugaga ko perezida kayibanda n'abanyagitarama bagiye kore u rwanda ngira ngo sigisi biheri uribuka ikinamico ryirindwi na gatatu na ko ryari rishingiye mu kwica abatutsi ndetse n'abahutu bo mu nduga no mu mashuri bijyamo haba amahano atagira ukuntu angana ntabyara imanaza avuga ngo ni umurengezi ni we nshungu y'abanyarwanda ni we nshungu y'abatutsi ni we uzanye amahoro n'ubundi ariko nk'uko wabivuze mu magambo arambuye yatsinzwe cya kibazo cy'impunzi zo kuva itanu n'icyenda atsindwa ikibazo cy'impunzi yateje zirindwi na gatatu atsindwa ikibazo cyo gufata uwari perezida w'igihugu n'abari bagize ubwo butegetsi bwo mu gihe cya perezida kayibanda kubafunga nabi bakabica urubozo kugeza aho na kayibanda n'umufasha we bafungwa kugeza n'uburyo bagiye bapfa mu buryo buteye agahinda iyo ni itsindwa rya mbere kandi ni iyubaka ry'amacakubiri akomeye yateje ikibazo gikomeye cyane hagati noneho y'abahutu ubwabo hagati y'abahutu b'abanyenduga n'abahutu bo mu rukiga icyo kibazo rero yagumije kurwana nacyo ari nacyo yubakishije igisirikare cye igisirikare cya habyarimana cyari gishingiye ku bwoko kandi gishingiye ku karere cyane kaba kiba mu majyaruguru ruhengeri gisenyi ibyumba muri ibyo bice bakaba aribo biyumvagamo nk'aho aribo basirikare bakomeye hari aho watanze urugero aho mugenzi wacu watanze ibiganiro kuri radiyo major sabe aho yasobanuraga uko umukapurari yabasuzuguye urebe ko hari n'ibigo bye ibaze guparika ikamyo itwaye intwaro itwaye ibintu byo gufasha bari ku rugamba ukavuga ngo ugiye kubanza kureba umugore wawe ugaparika ikamyo ntunatekereze uti nawe abakiga bene wacu bari ku rugamba ibintu arimo aganiye ni kubafasha bari gushyirye ariko gusa agasuzugura umunyenduga ubakuriye wumve ko harimo n'ubugoryi iryo tsindwa rero rimeze rityo ryatumye fpr inkotanyi zitera zari zifite uburyo buhagije bwo kugira ngo buzizatsinde intambara kuko ntabwo habyarimana ariburwa n'intambara y'abatutsi yitaga ko hari abanzi b'igihugu bitaga ko ari ibyitso ni arwane n'abahuto b'abanyenduga bitaga ibyitso bakora ikinamico ryo kubafata ku itariki enye z'ukwa cumi mirongo cyenda babakubite muri mu magereza babakore ryicarubuzo ngo noneho yumve ko iyo ntambara ashobora kuyitsinda adafite abaturage muri rusange kuko abo bantu bose yafunze bari bafite imiryango bari bafite inshuti ndetse no muri abo mu bahuti b'abakigabo mu majyaruguru ntabwo bose ariko bari bashyigikiye iyo ntambara ntabwo ariko bose bari bari inyuma ya habyarimana ariko kubera ubutegetsi buba ari ubutegetsi bubi bw'abadikiteteri uwo ari we wese ushobora kwitambika imbere y'ibitekerezo byabo n'ibyo bagamije gukora uwo nguwo ahura n'ibibazo arapfa kuko ni ibintu byagiye bitugaragarira mu mateka iry'ifungwa ryaba kanyarengwe na bagenzi be n'ihunga rya kanyarengwe ifungwa ryaba ari izinde wari unakuriye iperereza na bagenzi be ibyo ni ibintu byagiye bigaragara mu kutumvikana hagati yabo muri iyo mikorere iyo mikorere mibi rero buri gihe iteka ihora izana ibibazo bikomeye nibaza ko igihe dufite atari kirekire kugira ngo dusobanure ibi bintu byose dusobanure n'iki kintu cyo guhora abakoze kudeta cyangwa se abateye igihugu bavuga ngo bagiye kubohora u rwanda u rwanda rwari ruboheye he rwaraboshywe nande rwaraboshywe niki iyo ni indi ngingo nayo tuzagerageza kuganiraho Icya kabiri nabwo tuzakora dufite ibiganiro byinshi biteganijwe ku bijyanye n'ibi bintu by'amateka n'ibintu by'igisirikare n'ibintu by'intambara aho dufite n'ikiganiro kizajyana n'ibintu by'itera ry'intambara y'itariki ya mbere ukwakira mirongo cyenda amateka yayo n'ingaruka ayo mateka y'iyo ntambara yagize n'uyu munsi wa none agikurikirana igihugu agikurikirana abanyarwanda agikurikirana n'abanyamahanga b'abaturanyi cyane cyane abo mu karere ndetse no mu bihugu dutuyemo bakambutsa ubwo bugome muri aya mahanga nibaza rero ko abadukurikiye bakwiye kumva ko tutazubaka igihugu twifuza kibereye umunyarwanda uwo ari we wese mu bwoko akomokamo mu karere akomokamo yumva ko ari mu mutekano ahumeka umutekano ahumeka amahoro ahumeka umudendezo mu gihugu cye ntawuri bumwice ntawuri bumutoteze ngo amubuze amahoro icyo gihugu kucyubaka ni uko dushingira kuri ibi bintu byose byaranze amateka y'u rwanda tukabishingiraho tudashingiye kuri sempati y'uko ngo dukunda twakundaga habyarimana twakundaga kayibanda twakundaga abami dukunda kagame urukundo rwa mbere dukwiye kugira ni urukundo rw'igihugu n'urukundo rw'abanyarwanda ukumva ko ufite uburenganzira bwo kumenya ko uko utakwitera icyuma udakwiye kugitera mugenzi wawe uko utakwa kwemera kuri ubusa udakwiye kuburaza mugenzi wawe icyo ngicyo ni nacyo imana idusaba kandi abanyarwanda ni abantu bakunda gusenga hari amadini atandukanye yose yuba avuga ko yubaha imana ariko akananirwa kubaha ibiremwa iyo mana yaremye ngo bahe umudendezo wabo nk'uko imana yawubahaye na sigisi beri nibaza ko igihe twihaye tukigejeje ku musozo iki kiganiro ni ikiganiro duhamagarira buri wese ufite icyo yakivugaho kuzazana ibitekerezo tukazamuha ijambo mu biganiro bitaha urakoze ngira ngo wafata ijambo ugasoza urakoze jonatan musonera koko ahubwo umusozi urabutanze reka dusoze kino kiganiro kino gice cya mbere tuzakomeza nyine mu gice cya kabiri dusobanura zirangingo navuzeho twagiye mu by'ukuri tuzivugaho tuzinoshora tuvuga mbese kugira ngo dusogongeze abakunzi bacu barebe ibizavugwa muri iki kiganiro bityo turebe niba ziriya ngamba general major Habyarimana yari afite nyine hari izo yari afite izizwi n'izitazwi hari izagaragaye noneho turebe n'umusaruro zatanze turebe niba zari ingamba koko zashoboraga gutuma yahangana n'intambara yari ikomeye muri buriya buryo ndashimira rero abadukurikiye abaduteze amatwi mbararikira ibiganiro byacu bitaha uh, nanashimira kandi n'abakunzi b'ishyaka ryacu rishakwa rwanda freedom moviment ndashimira n'abandi bose mbese bazakurikira kino kiganiro murakoze umunsi mwiza hari ku manywa n'ijoro ryiza aho bwije